nitwa Mukagatete Jean Kirini ndabashimira cyane ibintu muhora mudukorera buri gihe n'ubushize mwadukoreye ibintu byiza cyane mutuvana ahantu habitwaryama rutwaryama kuturere baduha kamata turyamaho mujyamo muratumenya mudihitungo ry'ihene mbese ntako nimutanageze rwose mu gikoranye ndabashima cyane ibintu mwagiye mudukora ni byinshi cyane umva rwose umduba nta kiri kintu akongeyeho kintu ubwo ndabashimira n'ubudemo muri iyi korona twahita tumeze nabi ariko urabona ukuntu mudufunguriye mukatwibuka muri abantu mwicaye mutwibuka buri gihe rwose muri abavandimwe beza nanjye rwose mbashimira cyane buri gihe nanjye ntahora mbashimira ibintu muhora mudukorera ndabashimira ngende nonkanya nkarasubiramo nkabashimira ukuntu mwamvanye ahantu habe naryamaga nkabashimira ukuntu mwampaye itungo nkajya mfata agatungo hari ngiye umwana wanjye wigaga banywa agapfobya amashuri kongo mukamuteza imbere akaba yarize kubera ko agatungo mwaduhaye iki gihe turi igikomero ntabwo ushobora no kubyibagirwa muri abavandimwe beza cyane muhora mwibuka abantu bamerewe nabi n'uwo muratwibutse kandi ibintu tutatekerezaga ni ukuri murakoze imana ibaha umugisha ibintu mwadukoreye ni byinshi cyane nta n'uwabirondora ngo abivemo muri abashyitsi beza cyane nanjye ndabashimira bese ibintu mugiye mudukora ni byinshi cyane ni ukuri ngiye mpora buri gihe nishimye buri gihe kuko niyo mumpamagaye ndavuga n'uwamanywa nkunakubone gusa byonyine nkakura no mu maso niyo nanatahira ngo nta kintu mfite mba numva rwose nyanjye nishimye murakoze.